ivangamutungo hagati y'umugore n'umugabo. Umugore ibye nibye, umugabo ibye nibye, ariko akaba n'iby'umugore. Ubuyisilamu niko bubyemera. Iyo rero tugeze kuri sije ijyanye n'umugore muri Islam, niba hari idini yatetesheje umugore ku isi yose ni Uwisilamu. Kandi bemera ko agomba guharikwa. Kumuharika z'ubwo ni ukumutetesha. Ahubwo mu kubatetesha birenze, nuko Uwisilamu bwifuza ko buri mugore wese agira umugabo umutetesha. Bigatuma rero wa wundi atakomeza kurya wenyine n'abagenzi bagomba kwishima. Avuga ati ariko waretse bakaguharika n'abandi bakumva uko n'abandi bagomba kuryoherwa. Ibi iyo tubivuze bararakara, ariko niko kuri. Bariya badafite ababitaho nabo bakeneye urukundo. Barifuza, bakeneye urukundo. Nuvuga ngo idini ya Islam ni idini yubatse ku cyo bita kumva no kumvira. Nuvuga ngo niba itegeko rihindutse, Imana ikavuga iti kuva uyu munsi mutangire gusenga mureba kaba, ubwo itegeko rirahindutse. Wana mu gisirikare nuvuga ngo nkuko mu gisirikare cyo tigira gutya ukakora ibyo bakubwiye, nukuvuga ngo ni itegeko ritagomba kuzamo ngo none senge ko numva gutya. Ah, ku buryo noneho niyo umuntu anyuranyije nibyo twiwacu mu Buyisilamu, iyo umuntu anyuranyije n'icyo utegetswe abanyuranyijwe n'Imana, nuvuga ngo icya mbere ahubwo wandikirwa icyaha twebwe muri twe iyo ubikoze ku bwibone. Ikindi cya kabiri, uramutse usenze utareba kaba imaka, wowe ukisengera ureba aho ushaka kandi uzi icyerekezo, isengesho ntabwo rishobora kwemerwa. Yes, rekomfuza kandi mwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza. Niba utameze neza kandi ukomere, wihangane, wumve yuko isi tubamo niko bigenda. Uyu munsi bari byiza, ejo bikaba bibi, uyu munsi bari bibi, ejo bikaba byiza. Kubera Imana nta kure habaho itagukura, nta bihe bibi wabamo itakuvanamo ikagushyira mu bindi bihe byiza cyane, ukibagirwa umubabaro. Nta mpamvu yo gucika intege, komera ku Mana yawe, ari nayo mpamvu nyishimira nyisingiza kwitumye nongera guhura na Sheikh Ashraf Ndayisenga. Tugiye kubana mu kiganiro. Ikaze Sheikh. Urakoze cyane Sabe, twishimiye kongera guhura n'umuryango wa Isimbi TV. Ni umugisha ukomeye cyane kuba tukwakiriye nyuma y'igihe kitari gitoya. Gishobora kuba kigera ku kwezi uko mbyibuka. Ntabwo ari kumwe n'abiri. Oya, abiri burase yari yagera. Aragera. Ndishimye cyane rero kongera guhura namwe kutukicara. Duherukana mu mwaka w'2023. None ubu kubwa umugisha w'Imana turi muri 2024. Icyo rero ni ikintu twagakwiye gushima cyane cyane. Sheikh, dufite Isimbi Pictures, dufata amafoto meza. Yego. Kandi turashaka kuzafotora umuryango wawe. Kandi ni nkaho watwangiye. Ntabwo nzi ukuntu bizagenda, kandi nta nimero ya madamu ufite. Sibyo? Isimbi Pictures dufata amafoto meza vraiment. Sheikh, ntabwo ushaka kudushyigikira? Ubonye ko tuzagufotora ku iride gusa. Ngiye nize kubwira. Kandi iride irabura ngira ngo nk'ukwezi abiri. Nize kubwira ngo hano Isimbi ni mu rugo. Nta gihe na kimwe mushobora kuzakenera ngo mukituburane igihe cyose kizaba gishoboka. Keretse n'ikiba kigoye nibwo bizagora. Ariko ubundi Isimbi ni mu rugo, nta kintu na kimwe mwakenera ngo mukibure. Noneho kigonga byibura rules. Wenda amabwiriza y'ubuzima rimwe na rimwe. Cyangwa amahame ya Islam haraho. Cyangwa se bikaba byagonga amahame ya Islam tugenderaho twebwe nk'abayisilamu. Ntacyo reka ngo ndi gihe ntaho bigonganira turahari. Ni nayo mpamvu hari amafoto bigize kudufotora, ndakeka mbere. Sheikh, twagufasha amafoto meza. Kandi yari meza cyane. Raposinga abantu barayakunda. Ufite ndanayabitse nta kibazo. Reka basi mpe nimero umugore wawe cyangwa umuntu muri famiye yawe cyangwa abayisilamu muri rusange bashaka ko tuzabafotora ku iride. Sibyo? Cyangwa abantu bafite events runaka. Bajye batubwira Shehe yanze kutubera umukiriya mu bambe. Oya. Ubwo arashaka kuzaza. Ngewe ndi umukiriya rwose hano ndetse n'abantu bose bashobora kuzajya bakenera kubika urwibutso, bazajya bibuka n'imiryango yabo. Murahari nka Isimbi babegera cyane. Hanyuma mwaduhamagara ku 0788 35 10 31. Iyo ni nimero yoroshye cyane, Shemara yandika ku kiganiro neza, arayandikaho kuri screen ku buryo ibiriho kabisa yanditseho Isimbi Pictures. Ugomba kutuvugisha ubundi tukagufasha ako kazi. Tubikora neza. Ni umugisha kuba turi kumwe na Sheikh Ashraf Ndayisenga. Ni umwe mu bashehe ngiye nkunda mu Rwanda. Ni umwe mu bashehe bagerageza, ndavuga ngo bagerageza gutanga inyigisho mu buryo wumva mu nyine umuntu asabana n'Imana, umuntu ku buryo ibintu bimwinjira ukumva urimo urasobanukirwa neza cyane. Niyo mpamvu rero dukunda kwifashisha kugira ngo tugire ibyo dusobanukirwa cyangwa ibyo tumenya ku idini ya Islam cyangwa ku myemerere runaka ifite ahantu ihuriye na Islam. Ngira ngo nibyo ngibyo tujye tuganira. Nabonye mu minsi yashize uherutse kujya kwa Papa mu Butaliyani. Nagiye kwa Papa. Eh. Buriya natwe ni urugendo rwari rukomeye cyane, nka kuriya mujya Imaka.
mu nkinge eshanu Islam igenderaho harimo gukorera urugendo nyobokamana cyane ya Mac buriya namwe biri mu nkingi oya twe ntazo tugira mwe nta nkingi mugira ntazo tugira kujyayo ni byiza kutajyayo ntacyo bitwaye kujyayo ni byiza cyane ariko gutembera bituma umuntu yiga kamenya byinshi uyu muntu aramenya buriya n'imitekerereze irahinduka mwe mu bagabo babahanga cyane biwacu yitwa Al-Imam Shafi'i yaravuze ngo fasafir fa fil asfar khamsu fawaidi kandi nibyo atuzaje ukora ingendo kubera yuko mu kutembera harimo inyungu zigera kuri eshanu muri zo nyungu eshanu yavuze ko inyungu ya mbere nuko harimo kugira inshuti kubaka abo utarufite nk'inshuti networking ugakora icyo bita network mu buzima ukagira izindi inshuti ziyongera kuzo warufite ikindi harimo kwiga ibyo utaruzi kubera ko yugeza ahantu usanga abantu baho bafite umuco utandukanye n'uwa handi wowe aho mutuye izose ni inyungu rero ni nibyo umuntu asarura mu bijyanye no kugenda niyo mpamvu abantu bajya kunda kubona abazungu baza mu Rwanda bakatembera bakurira imisozi bakajya mu mashyamba nta kindi kintu bakora basanga nk'umuntu aravanga baba bahaze ariko buriya mu kugenda harimo kwiga bari buriya bariga bikomeye cyane iyo umuntu atembereye buriya yiga byinshi buri umuntu utarasohoka igihugu ntabwo ameze kimwe n'umuntu wasohotse yego ntabwo bashobora kumera kimwe no muri yaba ari muri serivisi yariyo yose umuntu watembereye uzajya usanga rimwe na rimwe ibyo abonye abihuza n'ibyo yabonye ahandi bigatuma rero abasha kwaguka mu mitekerereze yego Sheikh Ashraf ndayisenga utwinjiye mu kiganiro hehe none ahangaha ndashaka ko tuganira ubushize twakoranye ikiganiro cyiza ariko abantu basigara muri dileme cyangwa muri dilemma bavuga ariko kuki umugore atekerezwa cya umugabo agatekerezwa cya kandi tureshye imbere y'amategeko n'imbere y'Imana ngira ngo imbere y'Imana turareshye kandi ibintu basobanuye byarumvikanaga dushingiye ku idini ya Islam ariko kubera yuko dukurikirwa n'abantu badashingiye ku idini twebwe turi umuryango mugari urimo abantu bose kuko mpamya neza ko ntago Imana igendera ku idini igendera ku byo wemera n'uburyo uyikundamo n'uburyo uyisengamo kandi nicyo nacyo gikuru upfa kutayibangikana n'izindi mana twebwe iyo tuvuga iwacu idini n'ubundi tuba tuvuga imyemerere n'inzira y'ibikorwa umuntu akora icyo twita idini nuvuga ngo twiwacu iyo dusobanura idini tuba dusobanura imyemerere ariko ubundi shahe inzira y'ukuri ni iye inzira y'ukuri ni ugusenga imana imwe utayibangikanya n'icyo ari cyo cyose twebwe iwacu mu buyisilamu nicyo ngicyo gusa ni ugusenga imana imwe utayibangikanya n'icyo ari cyo cyose mu gusenga kw'abayisilamu rero ngira ngo buri musigiti buri muntu ku giti cye cyangwa ubwe nka gutya amasaha y'iswara agufashe cyangwa ageze uri hano turangije nk'ikiganiro ufata umuswara wawe kerekere imaka ugasenga kubera iki ubundi buri muislam agomba gusenga umutwe we werekere imaka ndashaka ngo tugere kuri cyakindi ngusobanure imbere y'ikiganiro bishingiye ku mateka ya Islam kubaho kwayo no mu gushingwa kwayo ubwo bishingiye nanone ku mateka y'intumwa y'Imana Muhammad Imana imuha amahoro n'imigisha kubera iki ku muislam agomba gusenga yerekeje umutwe imaka ku kijyanye no gusenga tureba imaka buri abayisilamu bose aho batuye ku isi iyo basari iyo bakora iswala iyo basenga bose bareba hehe bareba imaka wakwibaza ngo kubera iki igisubizo ni iki ngiki ubundi imbere yaho intumwa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam amahoro n'imigisha by'Imana bimubeho akimara kuza cyangwa se akimara guhabwa ubutumwa buriya yahawe ubutumwa afite imyaka 40 amaze guhabwa ubutumwa mbere abayisilamu isengesho riki bitegeko ntabwo basengaga bareba imaka iyo yese Islam yabagaho yego no kuvuga ngo abayisilamu ntabwo basengaga bareba imaka ubundi basengaga bareba Jerusalem n'ese ubwo isilamu yabayeho mu buryo abayisilamu mwemera kuko hari ibyanditswe mu mateka hari n'ibyo isilamu ubwayo yemera wowe wizi dini isilamu ubwo niryo yari yabayeho kuko Muhammad nari nzi yuko ari umwe mu nkingi za mwamba z'idini ubundi isilamu iyo tuyisobanura mu buryo bubiri hari isilamu mu shusho ya rusange hari n'isilamu by'amategeko ye y'intumwa Muhammad isilamu ubwabyo bisobanuye istislamu lillah guca bugufi ku mana ukayumvira ubundi buri igisobanuro cy'ubuyisilamu bisobanuye guca bugufi ku mategeko y'Imana ukayumvira ukayisenga ari imwe utayibangikanya n'icyo ari cyo cyose ubundi cyo nicyo gisobanuro cy'ubuyisilamu n'intumwa zose guhera kuri Adam kuko ni twe niwe muhanuzi wa mbere twemera Adam bura twe tumwemera nk'umuhanuzi hanyuma akaza Noah waje nyuma ye n'abandi bose bagiye baza bose inzira bari bahuriyeho ni inzira yo guhamagarira abantu gusenga Imana imwe bakareka kuyibangikanya n'icyo ari cyo cyose icyo nicyo gisobanuro cy'ubuyisilamu mushongari aho rero muri icyo gisobanuro iyo dusobanura tuvuga ngo ubuyisilamu bwahozeho kuva Adamu yabaho kuko ziriya ntumwa zose n'abahanuzi baje bahamagarira abantu kuramya Imana imwe mu ijuru bakareka kugira undi baramya mu biremwe ibyari bibose iyo ni ishusho ya isilamu mushongari ni igisobanuro cya isilamu mushongari hakaza noneho n'igisobanuro cya isilamu mushusho
mucyarabu byita khas cyangwa se yumwihariko ariyo amategeko yazanywe n'intumwa Muhammad aya nayo ni amategeko y'ubuislam ariko akaba aya mategeko atandukanye n'amategeko yaje mu ntumwa za zabayeho mbere niyo mpamvu nk'intumwa Muhammad iza sallallahu alayhi wasallam amahoro n'ibyisha by'Imana bimubeho akimara kuza gahabwa zino ano masengesho atanu dusenga ku munsi batangiye kuyasenga bakazajya bayakora bareba hehe Jerusalem niko nayo imaze kubwira nyuma yaho hamanuka itegeko rihindura icyerekezo cya Jerusalem bakazajya bareba hehe bakareba amajyepfo kubera iki aha wabaza ngo kubera iki kubera yuko imana subhanahu wa ta'ala yahitiyemo iriya nzu ariyo Kaaba iri ubona kibe imana yahisemo yuko ariyo nzu ya mbere igomba kuba iyo nzu yubahitse ku isi yose kuruta izindi zose mu myemerere ya Islam buriya twebwe hari misigiti itatu yezwe intumwa y'Imana ivuga iti la tushaddur rihal ntibyemewe kugira ingendo abantu bakora cyane zigamije gusenga uretse ingendo z'ahantu hatatu aho hantu hatatu iri hariya Makka Mecca hakaza Madina hakaza na Jerusalem aho ngaho uko ari hatatu bura mu Buislam ni naho hantu dutegetswe gusura kenshi kuruta handi hantu hose hanyuma mu bijyanye na positions cyangwa se imyanya hombi hose yagiye hafite nimero ya mbere buriya ni Makka niyo hambere twe mu Buislam ni nayo mpamvu ari naho hahiswemo ko ariho hagomba kuba iki hagomba kuba icyerekezo cy'abayisilamu batuye isi bose ikindi hari ibuye rihateretse ririya buye mu myemerere y'abayisilamu twemera yuko ari ibuye ryaturutse mu ijuru buriya vango ririya buye twizera yuko ari ibuye ryaturutse mu ijuru nk'uko Imana irabivuga ubwayo Imana irabishimangira yuko ari ibuye ryamanutse ari ibuye ry'Imana hanyuma ririya buye ryaturutse mu ijuru rikaba ari ibuye ryaje kera na mbere yuko uriya musigiti wa Jerusalemu vango ririya buye ryaje mbere yuko Salomo yubaka ruya rusengero abantu babona nuvuga ngo Imana yari manuye kera cyane na mbere yuko ruya rusengero rwa Salomo rubaho nuvuga ngo nibuye rihari se rihari cyangwa rinubakiye nibuye rihari rihateretse baryita Blackstone cyangwa si buye ry'umukara ni naryo rizengurutswe na kiriya kintu kimeze nka kibe ariko ubundi buye ryo rirahari ni nayo mpamvu iyo umuntu agiye gusura agiye mu byo bita hija iyo umuntu ahageze hariya ni byiza ko iyo bishoboye arisoma bizu agashyiraho umunwa gutya cyangwa se atashobora kuhagera kumubyigano bari umwishi ashobora kuzamura ikiganza agakomeza akazenguruka agasoza azanshuro zirindwi bazenguruka so ririya buye kumanuka ryamanutse rimanuka nta urundi rusengero na rumwe ruba ku isi rimanuka bwa mbere bituma rero n'ubundi kugira ngo abayisilamu bongere gutegekwa kuzajya basenga bareba hariya ni nk'aho Imana ibagarura kuri origine y'uko ariho hambere habaye urusengero na mbere y'uko ruriya rwa Jerusalemu rugira gute rubaho niyo mpamvu rero usanga aba bantu bari basanzwe basenga bareba Palestine cyangwa se Jerusalem hariya mururiya mugi hari Masjidul Aqsa uriya musigiti hariya bose barwanira hanyuma baza guhindura icyerekezo bategeko yuko bagomba kongera kureba Kaaba kubera yuko ari naho habayeho mbere yuko hariya haba ubwo rero nkuvuga ngo niyo byahindutse ryari bya kibla direction cyangwa icyerekezo cyahindutse kugiye kinumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nduvuga ngo hashize imyaka irenga 1400 icyerekezo gihindutse hashize imyaka irenga 1400 cyangwa 1350 icyerekezo gihindutse hanyuma mu byo abantu wenda bazi cyangwa bavuga hari n'ibi bivugwa biba bitashingiye ku kuri ariko iyo umuntu aganiriye n'umuntu z'iby'idini arabisobanura ngo njye mbabariza abayisilamu cyangwa n'abantu baba bumva ibintu ariko badasobanukiwe mu mateka y'umuryango wa Muhammad ngira ngo mbere ntago basengaga cyane nk'uko byabaye nyuma yuko agize ihishurirwa hari amakuru cyangwa hari bivugwa ko ririya buye imwe mu bigirwa mana byakoreshwaga mu muryango wa kwa Muhammad ukuri nukuye ku buryo mu gushyiraho amategeko ya Islam yarishingiyeho kugira ngo abantu bajye basenga berekeje aho ngaho urakoze cyane kuri icyo kibazo ba JSB ni ukuvuga ngo ibyo ni ibinyoma ntabwo ari ukuri ririya buye ryavuye mu ijuru ryaje kera nakubwiye ngo ryo ryaje kera na mbere y'uko Salomo yubaka ruriya rusengero rwa Jerusalemu kandi Salomo kuva aje ku isi hashize imyaka myinshi cyane bivuga ngo Salomo yaje ku isi imbere ya Muhammad imyaka irenga 1500 Salomo mwego mumwita ngo iki muri Islam tumwita Sulayman Sulayman no kuvuga ngo uyu Salomo umwami Salomo kugira ngo aze kuri buriya butaka yubake ruriya rusengero ni imyaka irenga 1500 mbere y'intumwa Muhammad bisobanuye ngo niba ari no buye ryaranaje na mbere y'uko Salomo aza ku isi bisobanuye ngo iriwe ntaho rihuriye na bino bigirwa mana byari biri muri Kaaba muri iriya kibe cye nibyo koko intumwa Muhammad iza sallallahu alayhi wasallam yasanze abakuraisha abakuraisha ni abantu bari batuye mu mujyi wa Makka bahavuka hariya yasanze abakuraisha bari bafite ibigirwa mana birenga 360 birimo hari imbere muri iriya kibe ubona basengaga bari bafite ibigirwa mana birenga 360 basengaga
buri muntu arafite imana ye eh no kuvuga ngo wasangaga umuntu afite imana tuvuge ngo nk'ijana imana 50 imana 25 gutyo gutyo niyo mpamva hari umuntu waje kunumwa imana afite imana zirindwa senga intumwa y'imana iramubaza tusenga imana zingara bati mfite zirindwi hanyuma zituye hehe arabye ati eshatu ziri ku isi n'imwiri mu ijuru aramubaza ati hanyuma urwaye ni uhamagara ati mpamagara iri mu ijuru iyo ushonje mpamagara iri mu ijuru ikeneye umwana mpamagara iri mu ijuru ushaka urushako mpamagara iri mu ijuru ati wasenze iyo ngiyimwe ikemura ibyo bibazo bikomeye ukareka izo ngizo esheshatu zo ku isi niko kureka za zindi eshatu z'ibigirwamana sigarana iri yimwe ni nayo yaturemye so no kuvuga ngo abarabo basengaga ibigirwamana bigera kuri 360 byari biri muri kaba hariya hanyuma intumwa y'Imana imaze kwigisha ubuyisilamu bugira imbaraga kugezwa habayeho n'icyo bita gufata umujyi wa Maka wongera gusubira mu maboko y'abayisilamu habayeho icyo bita gusohora buri kigirwamana cyose kirimo hariya kugisenya ntanubwo ari kugisenya no kuvana kubisohora byose bakabyirukanamo bakahasukura igasigara ari kibe ihagaze kuriya nta kigirwamana na kimwe kirimo ibigirwamana byari birimo rero ikindi cyakabiri nta naho bihuriye nibuye kuko ryo nibuye riri yabuye ritandukanye nabira bigirwamana ko byari bigirwamana byo babaza babaza mu mbaho no mu biti umuntu abitandukanye gute se n'icyo ibyo bigirwamana kuko nabyongera ngo ni imana abantu bibarizaga babazaga akayibaza akayiterekara cyangwa akayubaka akayigira sitata akayigira imana ubwo mu kubitandukanya n'iryo buye bashingiye ku abahanga mu bijyanye n'amateka nyine bo bagaragaza yuko iryo buye no kuvuga ngo nibuye ryari hariya ari niwe imana yiyemeje ko igomba kurinda imyaka yose buriya iriya kaba ubona iriya kibe higize kuba igitero cy'abantu baje kwisenya bavuye muri Afrika bavuye muri Afrika aho bita habasha aka kanya niyo bita Abyssinia bino bice bya za Ethiopia Somalia Eritrea kiriya gice cyose kugiye cy'intumwa y'Imana kitwaga habasha hari igitero cyaje gihagarariwe n'umwami witwa Abraham baje gusenya buri iriya kibe no gutwara ibuye biri mu mateka y'ubuyisilamu na Quran harimo igice kizima kivuga cyitwa ngo ni suratul fil nuvuga ngo ni igice cyitiriwe inzovu kuba impamvu cyitiriwe inzovu nuko bano bantu baje bicaye hejuru y'inzovu baje gusenya kibe imana irabavugaho muri Qur'an bati alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil muhammad ese wabonye wawe wabonye ibyo nyagasani wawe yakoreye igitero cy'abandi bari baje bari ku nzovu alam yaj'al kaydahum fi tadlil ese imana ntiyafashe imigambi bari bafite yo gusenya kaba iyigira impfabusa وارسل عليهم طيرا ابابيل ابوهيريز نيوني نوفا ngo hamanutse inyoni zivuye mu kirere nyinshi cyane tarmihim bihijaratin min sijil izo nyoni zaje buri nyoni yose ifite amabuye mu mano mu maguru ayo mabuye yari amabuye yokejwe avuye mu muriro wa jahannam ashyushye cyane fajalahum ka'asfin ma'kul buru wa wundi ibuye riguye hagahinduka nk'amase y'inka ibintu bisohoka inka yituma nuvuga ngo buri wiwe ryago ngo yitaga ahinduka gahinduka nk'amase nuvuga ngo kirya gitero cyose n'abari bagiteraniye mu bose n'abari baje gusenya iriya kaba bose buri wiwe ryago gaho rivuye mu muriro yahitaga ashya burundu agashira nuvuga ngo icyo gitero cyabayo kije gusenya kaba ariko kugira ngo ubone ko iri buye aho ritandukana n'ibigirwa mana nuko iri buye imana yiyemeje kuririnda na buri muntu wese washakaga kuba yaza kuba yagira icyo arikoraho ima kuba yagira icyo akaryiba wenda akaba yagira gutya n'ibindi bigiye bitandukanye imana yiyemezaga yuko igomba kuba yagira gute yaririnda gusa mu bitabo by'amateka bigiye bivuga ko ku gihe cy'ubuyobozi bwabo bitaba Maghol niba ntibagiye cyangwa ba Othmania Ottoman Empire bijya bivuga yuko bigize kuryiba barongeye bararigarura ariko nta kwizerwa kw'iyo nkuru mu bitabo ntabwo ari inkuru yizewe igihe rero navuga nuko imana yiyemeje kurinda ririya buye kuva ryamanuka rivuye mu ijuru kandi nta naho rihuriye na biriya bigirwamana ikindi nono bari abaraho bari batuye hariya hari nubwo bakora iki ariko ikijyanye na kaba barayubahaga cyane niyo mpamvu umwe mu bagabo bitaga Abu Talib ubwo kiyumvaga ngo hari igitero kije gusenya kaba yaravuze ati ibijyanye n'ino nzu yo ifite imana yayo irayirinda ahubwo twe tujye kurinda ihene zacu n'intama n'ingamiya zacu naho iyi nzu ifite nyirayo ni nako byagenze bariya baje ku nzovu inzovu zabarushije ubwenge zozanga no gusatira no kwegera bo baramanuka bashaka kwegera bakubiswe fire umuriro utoroshye cyane bose bararangira bityo rero kaba twe nk'abayisilamu ko tuyizera n'ahantu harinzwe ubwabyo n'imana naririya buye kandi twizera yuko ririnzwe n'imana no mu byo twemera nuko imperuka nijya kuba mu bihe bya nyuma imana izongera ikarizamurika ritwara mu ijuru gusa mu bihe bya nyuma rizaterurirusubize mu ijuru rizazamuka rigende hari akantu kigeze kubaho nako hari ikintu kiteganywa kuzaba mu mateka cy'umugabo witwa Dhusu wa Iqatayn nyiri imirundi ibiri ni umugabo uzaza afite uturundi duto cyane tunanutse akomokani wacu epfiriya muri Afurika dore ko Afurika yagowe nyamuneka uyu nawe azaza bivuga yuko azaza ahagarara atangira bomagure asenye kaba ariko ibyo bizaba
ari ibihe bya nyuma ubwo nubuhanuzi bwande nubuhanuzi bw'intwa Muhammad ivuga yuko mu bihe bya nyuma hari umugabo uzaza afite uturundi dutoya cyane avuye mu bice bya Ethiopia hanyuma narangiza ze akubite ahere ku cyambere asenya kugeza kaba yose imanuka kandi harinzwe hari umutekano ukomeye icyo gihe rero icyo nicyo kibazo cyiza hari wakwibaza ngo bari abo polisi Saudi Arabia n'uburyo hari ahantu harebwa n'iki icyo gihe imperuka izaba igiye kuba nta muntu umwe witaye kubijyanye n'imigenzo y'idini nuva ngo buri wese azaba iby'idini ntacyo bivuze niyo mpamvu n'uwo mugabo azaza ashobore kuba yatangira kugenda akubitisha inyundo y'icyuma gake gake ari kumwe n'abagenzi be b'igitero bazaba bazanye hanyuma rero ubundi kubera iki ndabyumvise nyine igihe byahindukiye ko buri muislamu agomba gusenga yerekeje Maka ubundi kubera icyo agomba kwerekeza Maka kubera icyo agomba gusenga yerekeje kubera icyo atasenga niba twemera yuko hano hari imana sibyo mu Rwanda irahari muri Ethiopia mu Burundi irahari Uganda nta nitari mu kirere irahari mu nzira hari ahantu hose irahari kuki ugomba gusenga imana yawe ureba mu mugirunaka uburiya uwisilamu rero ubundi uwisilamu nkuko nabikubwiye al-islam bisobanuye al-istislam guca bugufi ubuyisilamu amategeko yabwo 90% ni amategeko bisaba yuko niba ubwiwe wumvira n'ukumvira nta kwanariza ni ukuvuga ngo buretse gato ni ukuvuga ngo buriya mu buyisilamu hari n'amategeko ushobora kubaza ngo kubera iki ntubona igisubizo ubwo byo ni iyobera rero rikomeye ry'ukwemera oya twe ntabwo tubyita amayobera ahubwo twese ukuntu tubifata tubifata no kuvuga ngo ni nk'amategeko y'imana imanura tukayumvira nta bisobanuro byinshi tugiye kubaza mu gihe ubwo busobanuro bushobora kuba burenze n'imyumvire y'umuntu buri hari ibintu Imana idutegeka birenze n'imitekerereze yacu twebwe nk'abantu ikaba hari ibyo yaduhaye kuba twasobanukirwa mu bumenyi ikaba hari n'ibyo tudashobora kumenya impamvu yabyo ni nk'abayisilamu bajya babaza ngo kuki mu gitondo dusenga rake ebyiri hari ibyo bitaraka rake ebyiri no kuvuga ngo tuzamuka inshuro ya mbere n'iya kabiri kuki zitabishatu kuki umuntu atakikoreye nk'icumi nuvuga ngo idini ya Isilamu ni idini yubatse ku cyo bita kumva no kumvira nuvuga ngo niba itegeko rihindutse Imana ikavuga iti kuva uyu munsi mutangire gusenga mureba kaba ubwo itegeko rirahindutse wana mu gisirikare nuvuga ngo nkuko mu gisirikare cyo kigira gutya ukakora ibyo bakubwiye nukuvuga ngo ni itegeko ritagomba kuzamo ngo none se ngiye ko numva gutya ku buryo noneho niyo umuntu anyuranyije n'ibyo twiwacu mu buyisilamu iyo umuntu anyuranyije n'icyo utegetswe abanyuranyijwe n'Imana nuvuga ngo icyambere ahubwo wandikirwa icyaha twebwe muri twe iyo ubikoze kubwibone ikindi cya kabiri uramutse usenze utareba kaba imaka wo kwisengera ureba aho ushaka kandi uzi icyerekezo isengesho ntabwo rishobora kwemerwa ariko bajya bavuga ko isengesho uko warisenga uko ariko kose rigera ku Mana bitandukanye kubera ikirigomba bitandukanye rero niwacu mu buyisilamu twebwe none aha ngaha gutya turi mu kiganiro ndamutse ngusabye ni she dusengere dusengere dutangira ikiganiro cyangwa se hari abantu bacitse intege n'abantu tamerewe neza basengereshe byasaba ko hindukira ubu ngubu ugashaka busora ahantu yerekeza urakoze cyane hari kab buriya rero isengesho rifite ibisobanuro naryo nabyo bigera kuri bibiri hari isengesho mu busobanuro bugari nko kuba twasenga mu gihe tugiye gukora ikiganiro Mana Nyagasani tukuragije Isimbi TV uyirinde uzamure subscribers bagere kuri miliyoni n'icumi iryo ni isengesho siko bimeze hakaza none n'icyo bita iswala iriya yo buriya hitandukana na bino nge mvuze yo ikorwa bijyanye nk'uko intumwa Muhammad yayigishije ntabyo kuzanamo filozofi nuvuga ngo hari isengesho bimafuhumi rwasya mu busobanuro bugari gusaba imana kwiragiza imana ugiye gukandagira umuriro w'imodoka mana utube hafi muri urugendo iryo ni isengesho hari n'icyo bita iswala iyo rero ifite amategeko y'umwihariko mu buyisilamu atazamo icyo bita inyurabwenge zawe ni ukuvuga ngo niba intumwa y'imana yararambutse ikajya kuri rukuru ku bisobanuye kunama ikarambura umugongo ku buryo bavuga ngo nubwo baterekaho igrace y'amazi ntabwo ameneka wowe ntabwo uvuga ati njye ndumva nshaka kwigumira hejuru icyo gihe wapi ni ukuvuga ngo ni itegeko kumvira no kubahiriza ya mategeko uko yaje mu bijyanye n'uko imana yavuga ndaguha urugero kugira ngo byumvikane ko warabaze none kubera iki buriya imana twese twemera yuko ariyo twubaha kuruta n'uko twubaha abantu bagenzi bacu twemera mu buyisilamu niko bimeze twemera ko imana ifite icyubahiro kurusha umuntu uwo ari we wese cyane niba rero ifite icyubahiro kurusha umuntu uwo ari we wese ubaye ufite boss wawe mu kazi akakubwira ngo ugomba kugera mu kazi buri mu gitondo saa mbiri ntugomba kugera saa mbiri na cumi n'itanu utaricara muri ofisi ikindi kandi igihe uje muri ofisi ntiwemerewe guca muri uyu muryango ugomba kuzajya uca muri uriya muryango ikindi kandi igihe ukimara kwicara muri ofisi ugomba kuzajya uhita ucana esi ibyo ni ibintu bitatu akubwiye ese uyu muntu ushobora kuvuga ngo ariko se kubera iki ubundi esi ngomba kuyicana kuki ntayireka
mu kumwumvira harimo kurinda ka kazi kawe ko gakomeza cyangwa se kurinda kazi kawe kutagatakaza no mu kumwumvira harimo kugumana ayo mahirwe yo gukomeza kubona aho kuri umugati w'abana n'ibindi bitandukanye hanyuma rero yubigeze ku mana ku mana ho haba hari urugero rurenze n'urugero rw'umuntu twe nuvuga ngo tuyubaha birenze nuko boss mukaza ashobora kuba yagira gute yagutegeka none she ko imana yacu mwayigize inyagitugu oya ntabwo ari kuvuga ngo ni inyagitugu umunyagitugu ni uvuga ibintu ntugira icyo urenza nkubaze ntu donc ukabimira bungure oya bakubwiye ko usenga ureba kaba kandi uri umuyisilamu gitangira uyu munsi reka tuvate ko ari umuyisilamu winjiye idini uyu munsi nawe ugiye kumenya impamvu agomba kujya akora iswara ye areba mark kandi arashaka kumenya impamvu ukamubwira yuko nta mpamvu amategeko y'Imana yakirwa muri ubwo buryo impamvu twagiye n'urugero mu mategeko twebwe wende mu bari impamvu natanze ariko buretse hari impamvu natanze ntuzibagirwe mu mpamvu za mbere nuko hariya niyo hambere habaye urusengero mbere y'ahandi hose ku isi iyo mpamvu ntuyibagirwe wibuke ko nabwiye ngo ibuye rimanuka hagizwe umusigiti wa mbere na mbere y'uko rwa rusengero rwa Salomo arwubaka iyo ni impamvu natanze ya mbere ikomeye ituma none ibuye rimanuka bavuze ko buri muntu ku isi agomba kujya asenga cyane kubera ko Abraham yarahamagaye الله سبحانه إيمانا من القرآن رفقتي وأذن في الناس بالحج يأتوا أتهم جرا إيمانا يبقي أبراهام رام جرتي تانجاري زبان هبوس كوبا جنب كوزا بسور غورس إنجرو إيمانا رورا هونغا أبراهام نيو أمبر وات وكوز مهما جرا وجوها مجرا بان هبوس كوبا جنب كوزا بعانا وري أبو تكاب جاما كوبسورا نو كوبو كوريرا urugendo rugamije gusenga bisobanuye ngo ruri ya rusengero rwabayeho mbere y'izindi nsengero zose mu mateka cyane ko twebwe abayisilamu namwe abakristo n'abayahudi twese ko turi batatu duhurira ku mana ya Abraham tukanahurira kuri Abraham ntubyibagirwe twese turamwemera hanyuma nujya kwitegereza mu mateka Abraham umuhamagaro wa mbere yakoze yahamagariraga abantu kuza gusurira inzu y'Imana iri hariya yari byo kuvuga ngo abantu kujya za Jerusalem nahe byari bitaraza nta nubwo nahari hari hari urusengero kuri icyo gihe no kuvuga ngo rero mu mpamvu zituma twe nk'abayisilamu dusenga tureba imaka nuko niho hambere habaye umusigiti bwa mbere iyo ni impamvu ihura n'ubwenge rwose kiretse n'ubushaka nyinshi cyane no kuvuga ngo twebwe n'insengero zose dufite n'imisigiti yose dufite no mu Rwanda umusigiti wa mbere wabaye ku butaka bw'Imana ku isi n'uriri imaka niyo mpamvu ariho hambere tugira nka source yacu yo gusenga tuhareba bijyanye n'itegeko ry'iki ry'Imana ni ukuvuga ngo mwebwe wizera yuko kuyanga isengesho rye ku Mana ugomba kubureba imaka nibyo nta nubwo ari kuvuga ngo nizera ni itegeko twi wacu ni itegeko iyo bavuze ngo itegeko bisobanuye ngo iyo utaryubahirije nta nubwo bishobora gutungana buriya kugira ngo umuyisilamu akore isengesho ryemerwe rigomba kuba ryujuje ibintu icyenda muri ibyo bintu icyenda harimo icyo bita istiqbalul qibla kureba muri qibla niyo mpamvu umuyisilamu aramutse ageze ahantu hatari iwabo agomba kubaza hano qibla ni he baramutse batayizi ashobora kureba umusigiti uri hafi aho basenga bareba aragenekereza akareba ariko ubu muri telefone hari nama applications yaje umuntu ashyiramo gusa muri busor ugatereka si telefone ugahita ureba north niyo qibla yawe ugasenga so ni ukuvuga ngo mu bisabwa ugomba kuba wujuje kugira nkuko bavuga ngo kugira ngo ubone visa ya hano na hano hari ibyo ugomba kuba wujuje mu bisabwa kugira ngo iswala yawe itungane harimo gusenga ureba qibla igihe ubishoboye keretse iyo utabishoboye ubwo utabishoboye ni nkande niho umuntu ushobora kuba arwaye akaba ari mu bitaro adashobora no kubyuka mu gatanda uwo ngo wasenga aho aryamye nta kibazo rwose kuko ubuyisilamu ni idini ikorana na logique nzima ubuyisilamu urabizi ko umuntu ashobora kurwara adashobora guhagarara umuntu ashobora gufungirwa ku minyururu muri gereza adashobora no kwihindukiza uwasenga aho areba ariko ubishoboye ni itegeko gusenga areba imaka okay she ukumva atari ubukoroni twebwe ntago tubibara nk'ubukoroni kubera ko imana muri korani iravuga ngo itiya tawan au karhan qalat atayna ta'in imana yahitishijemo abantu irababwira mu bijyanye no kuyisenga irabwira ati mwumvira amategeko yanjye yahitishijemo imisozi byose n'ibiremwa irabibwira ati nimuze mugane amategeko yanjye mubihisemo ku giti cyanyu cyangwa by force byasubije gute byarasubije ngo ahubwo turakugandukira bitari ku bw'igitugu turakugandukira ku mahitamo yacu bityo twebwe abayisilamu aya mategeko iyo tuyumvira bitari igitugu ahubwo buriya rega sabe mbabara nkubwire kano kantu ntarakibagirwa ahantu buriya ubuyisilamu butandukaniye wenda n'andi madini n'indi myemerere buriya mu buyisilamu twemera ijuru buriya umuyisilamu buri kintu cyose akora buriya yizera ko mu gitabo ibihembo byandikwa yenge ibihembo barabyandika mu ijuru ndagira ngo mvuge icyo kintu nubwo ngo buriya umuyisilamu buri kintu abwirwa ngo Imana yaravuze we agiplatika agishyira mu bikorwa yizera ngo hari ingororano ndagira ngo mvuge icyo kintu mu ijuru bitandukanye wenda n'undi wundi uburyo we abikora
nduvuga ngo twebwe umuntu ajya gusara avuga ngo ibihembo birahita byiyandika kandi nzabibona ku mana mu ijuru umuntu arafasha yizera ngo ku mana ibihembo biriyanditse umuntu arasura abana b'imfubyi yizera ngo ku mana ibihembo biriyanditse niposho bihumbi binga usiga mu rugo yes guhahira urugo nabyo mu ijuru barandika se bakaza biguhembera kandi ari inshingano zawo reka reka twebwe buri gikorwa cyose cy'ubugira neza twizera ko hari ingororano zacyo mu ijuru n'ubugira neza guteza urugo rwawe none se uramutse udahashye byitwa iki imbwa muri sosiyete none se gutudaha ufite amafaranga keretse nta mafaranga ariko akinjiramo n'ubuhakayinjiramo n'ubugome ubaye ufite n'ubushobozi umuntu udahashye afite n'ubushobozi abana bibakirirwa inzara barira kandi ashobora kubagaburira ntabwo byakwitwa ubugome ibyo ni ubugome kubagaburira mu ijuru bahita bamuhemba cyane kubera ko ubugome kubera ko ikinyuranyo cy'ubugome n'ubugira n'ubugira neza niyo mpamvu buri igikorwa cyiza twiwacu twizera ibihembo niyo mpamvu iki kibazo nicyo gisubizo cyacyo nuvuga ngo impamvu twe mu kumvira imana atazamo gutekereza ngo ni igitugu nuko amategeko y'imana uko yaza yose mu Uwisilamu yanakuvuna wizera yuko hari ibihembo byabyo ku mana bihari niho rero bitandukana niyo mpamvu nta muntu winubira ayo mategeko y'imana yaba n'uriya mukobwa mu Uwisilamu uhora yikwije yambaye shariya yuzuye aje ati joro njyamo n'umwakirano yambaye yikwije biriye byose umuyisilamu abikora yizera ko hari ingororano niho atandukanira wenda n'undi wabikora gusa nivuga ngo twe twemera ko hari ubuzima bwa hereafter cyangwa se ubuzima bwa nyuma yo gupfa mu gihe hari abandi batabyemera hari abatabyemera hari uvuga ati gupfa aho uvuga ngo ijuru ni hano ariko twebwe turavuga ngo hari aheza imana yateganyirije abakoze neza harenze hadashobora no kugera uramutse ugiye muri siyanse no muri histoire y'isi wasanga nabyo hari uburyo ushobora kubyibaza ariko reka kazi mbyibazaho ko nanjye nemera ko nyuma y'ubuzima hari ubundi tuzabamo hanyuma niba umuntu buri gikorwa cyiza akoze azabihemberwa mu ijuru bivuze ngo umuntu wakoze utwaha dukeye mu ijuru ashobora kuzamuhemba ariko nanone agahabwa utundi duhano tw'utuntu dukeye yakoze tw'utwaha nuvuga ngo mu bijyanye n'imyemerere ya kisilamu twemera ibyo bita iminzani nuvuga ngo ku munsi w'imperuka hazaba hari icyo bita umunzani wari wajya kugura ibirayi muri botike kwa murokore ukareba ya minzani iba ifite ahantu habiri batereka yego twemera ko ku munsi w'imperuka hari iminzani izaba ifite ahantu habiri batereka kifatani hano hantu habiri batereka niho bazapimira ibikorwa by'umuntu ku munsi w'imperuka ibyo yakoze byose akiri mu isi nuvuga ngo isilamu ni idini yubakiye mu kwizera ko hari ubundi buzima nyuma yo gupfa ntabwo birangirana n'isi nuvuga ngo wa muntu wese ukuguriza ntumwishyure wa muntu wese wesikoroka mugenzi we wa muntu wese ubeshya wa muntu ukora iki biriya byose twese twizera ko ku munsi w'imperuka hazabaho umunzani uyu munzani bazapimiraho imirimo myiza umuntu yakoze bapimireho ku rundi ruhande n'imirimo mibi aharemera kuruta ahandi niho umuntu ajya nuvuga ngo niharemeraho ibyiza kurutaho ibibi ubwo iherezo ry'uwo muntu riba ari ryiza ryo mu ijuru imana yavuga ati fa'amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya nuvuga ngo niharamuka haremereye hano h'ibikorwa byiza ubwo iherezo ni ijuru n'ibyishimo niyo mpamvu kiriya kibazo ubwo nicyo gisubizo cyacyo utuntu amakosa naba ari make birumvikana n'ibyiza bikaba ari byo byinshi bikaba ari byo biremera kuruta amakosa uyu muntu azinjizwa mu ijuru hanyuma ibibi ibyaha n'ibiba ari byo byinshi kurenza ibyiza iki gihe umuntu ashobora kuzabanza ahanishwa umuriro naba yarapfuye yemera imana hanyuma igihe kigere yinjire mu ijuru igihe cyose yapfuye afite la ilaha illallah bisobanuye kwemera ko nta yindi mana isengwa mukuru uretse imana imwe rukumbi Allah subhanahu wa ta'ala niyo umuntu apfuye ayo magambo murayavuga cyane iyo umuntu apfuye mu buyisilamu tumutoza yuko mu gihe cye cya nyuma avuga ririya jambo kubera ko ririya jambo turifitemo imyemerere twe nk'abayisilamu bihenze cyane ijambo la ilaha illallah bisobanuye ngo nta yindi mana isengwa mukuri uretse Allah iyi Allah ni mu rurimi rw'icyarabu no mu zindi ndimi hari uzasanga mwita Eloi n'ibindi bitandukanye no muri Bible hari uburyo iri zina ryaje ariko niyo ya mana imwe n'ubundi yaremye wowe yaremye nge yaremye isi yaremye ijuru yakoze byose so twizera ko rero nta n'ushobora muri Islam kubona ijuru ry'Imana yarapfuye atemera Imana ntabwo bishoboka we ntibishoboka aho muri Islam niko bimeze ntibibaho kupfuye atemera Imana ntashobora guhabwa n'ijoro ry'ibyakunda umuntu utarigeze yimenya saka umuntu utarigeze yimenya agakurira mu gihugu cyangwa hanyuma ari nk'umuntu wakuriye ahantu ntiyabwirwa mu Bushinwa agasanga bahari zo basenga mu buri umuntu wakuriye ahantu atigeze hagera ubutumwa bw'Imana akarinda apfa nta n'ubutumwa bumugezeho abangaba mu mategeko y'ubuyisilamu bazicazwa ahantu bita muri ashabul a'raf ashabul a'raf ashabul a'raf ni nk'abantu bazaba ari nko ku rubaraza rw'ijuru hanze bicaranye n'abahinde n'abashe buretse gato aba rero iherezo ryabo naryo ni irihe abangaba bamenye bavuga ko iherezo ryabo bizarangira nabo binjijwe mu ijuru gusa ntabwo bazinjirana n'abandi bafite ibikorwa bemeye bagaharanira iyo nzira mbere na mbere bazabanza gatoya bari hanze kwidogo
hanyuma nyuma yaho baze kwinjira ntabwo bazigera bajya mu rukundo ntibahanirwa ubusa imana ntihuguza ntabwo yabatwikisha umuro kandi batarigeze bayimenya imana yavati wa makunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula ntawe tuzahana tutaramwoherereje intumwa bityo buri wese kugira ngo igihano cy'imana kimugereho uko tubyemera nk'abayisilamu ku munsi w'imperuka nuko ari wa wundi wapfuye ubutumwa bumugeze yagapinga ubutumwa bw'Imana bumugeze umubwira buti senga Imana imwe reka kubangikanya hanyuma arayibangikanyisha eh nuko ngukora bimeze aha shee reka nsoreze kuri ingingo nabibonanye ni jambo rya mufti cyangwa se hari umufti wari uriho mbere y'uyu nguyu hari cyangwa se umushehe umwe kuko isura ntago nibuka neza donc face ye kuba namenya niba ari mufti wa mbere cyangwa se ari uwo mushehe avuga ikintu mbona kirimo kiratrendinga kuri TikTok kwa kunda aka video kaba karimo inyigisho nziza abantu bakayihanahana ni nabyiza iyo bigamije neza biba ari byiza avuga ko asobanura ku kivanga mutungo niyo jaha ko dusoreza ni nsanga ari ngombwa wenda abantu batanyuzwe nzakigira ingingo yihariye tubituganirizeho ivanga mutungo gato y'umugore n'umugabo umugore ibye nibye umugabo ibye nibye ariko akaba nibyo umugore ngira ngo byari muri iyo context koko niko bimeze kubera ikibundi bigomba kumera gutyo ibya shehe nibye bikaba nibyo umugore ariko ibyo umugore nibye wenyine ubuyisilamu niko bubyemera iyo rero tugeze kuri sije ijyanye n'umugore muri islam niba hari idini yatetesheje umugore ku isi yose ni uwisilamu kandi bemera ko agomba guharikwa kumuharika z'ubwo ni ukumutetesha ahubwo mu kubatetesha birenze nuko uwisilamu bwifuza ko buri mugore wese agira umugabo umutetesha bigatuma rero wa wundi atakomeza kurya wenyine n'abagenzi bagomba kwishima avuga ati ariko waretse bakaguharika n'abandi bakumva uko n'abandi bagomba kuryoherwa ibyo tuyivuze bararakara ariko niko kuri bariya badafite ababitaho nabo bakeneye urukundo barifuza bakeneye urukundo niyo mpamvu nubwo abantu bakwamagana ibyo kuvuga ngo babiri ntabwo rwose byumvikana n'ubundi wa mugabo ntuzamucaho kugira inshoreke zingahe hari nuvuga ati none si yashatse babiri n'ubundi zashoreke zabura n'ubundi ni icumi yabashaka ariko aha ngaha mu bisilamu iyo tubivuga ibi ni uko twebwe nakubwiye ngo twizere ijuru n'umuriro ni ukuvuga ngo najya bigenda akajya kubikora mu byaha ni umuriro twe niko tubyizera ibyo ngibyo so ni ukuvuga ngo icyo rero navuga kuri iki kintu cya mbere ni uko mu gutetesha umugore ahubwo ubuyisilamu niyo mpamvu bwafunguye umuryango kugira ngo b'abagore bareke gukomeza kubaho n'abagabo niyo mpamvu ubuyisilamu bwatekereje ku mupfakazi nawe ukeneye kwitabwaho umupfakazi bigenda gute yuko nawe yagakwiye kurongorwa akongera nakumva uburyohe bw'umugabo ntibirangire gutyo kuko umupfakazi nawe ntago ari ukuvuga ngo niba umugabo apfuye nuko nawe atifuza kongera kumva uburyohe bw'umugabo haramukeneye niyo mpamvu rero atagomba gukomeza kwiberaho gutyo wenyine gusa ari wido uri aho ngaho udafite umwitaho umugabo we barabanye yaragiye ariko ubuzima burakomeza nkuko n'umugore yapfuye nawe saba ushobora kugira icyo ugashaka undi cyangwa akora divorce agakenera undi mugabo aha dufite abantu bakoze divorce dufite abantu bapfakaye aho bose ni abantu bakeneye abagabo so uwisilamu rero mu gutetesha umugore niyo mpamvu bwamushyireho iriya gahunda yo kumushyiraho wa kabiri ahubwo ni ukumutetesha no kubatabiza bararakara cyane iyo umuntu abivuze ariko ni ukuri kubera ko urabona ikintu cyo gufuha ni ikintu imana yabahaye ngewe niyo bantutse rwose ndabyishimira ko bitabinyereka ko disi ni urukundo buriya umuntu yumvishe ino topic akarakara agatukana bikwereka urukundo rwinshi afite muri we umugore kumuharika ni ukumutetesha cyane we ni ukuvuga ngo ashobora kutabimenya ni ugutetesha mugenzi we ni uko watamwita mugenzi we amwita irindi zina ribi ariko ubundi uriya nawe ni umugenzi we ni mugenzi we nawe ukeneye kwitabwaho ntabwo agomba kumva yuko ari we wenyine ugomba kuryoherwa gusa akarya wenyine no kubera iki mugenzi we watakumva bwa buryo iyo turi kwigisha ibi ngibi ntabwo tuba turi kubwira abantu ngo babikoremo amakosa kuko ubu none hadufite ingeri nyinshi z'abantu babikoramo amakosa ibi ngibi hari nk'umuntu ushobora kuba n'urugo rumwe adashobora kuruhahira akazana urundi yarangiza akajya kuzana urundi aba ngaba ni abanyamakosa birazwi niyo mpamvu ngiye mvuga izino topic ntabwo ubona ari wumva mvuga ndavuga wa mugabo ufite amafaranga ye akaba ntacyo kuyakoresha afite twubuyisilamu mubyo tureka kujya gusambana shaka inzira yemewe ubura ahantu habiri hazwi ntaha gatatu niba ari hatatu hazwi ntaha kane niba ari hane hazwi ntaha gatatu kandi ni ugarukira kuri kane ku bijyanye rero n'umutungo mu buyisilamu ntabwo byemewe kuvanga aho ngaho ni muri isilamu umutungo w'umugabo umugore we awufitemo ukuri gute utegetswe kumwambika utegetswe kumugaburira kumenya ko yariye utegetswe kumuvuza utegetswe kumwitaho byose bijyanye n'ubushobozi
amafaranga yo akayakoresha iki hanyuma umutungo w'umugore mu Islam idini w'Islam bibara yuko umutungo we afite icyo bita haqqu tamalluk nuko we ntabwo wemere kukoresha ataguhaye uburenganzira mu gihe umugabo iyo ari umugugu umugore we byemeye ko yafatamo nubwo atamusaba uburenganzira rekada cyane babagabo bafite ingona abagore bemere kubikora niyo mpamvu kugiye kinumwa y'Imana hari umugabo witwa Abu Sufyan yari umugugu cyane gutanga bigoye kumenya urugo agundira kandi afite ubushobozi umugore aza kumurega amureze ku ntumwa y'Imana intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yaramubwira iti khudhi ma yakfiki min malihi genda ufate ibiguhagije ubone ukenera mu buzima bwa buri munsi uzajya ubifata mu mutungo we biguhagije wabaniki bihagije n'abana bawe umwabyaranye bisobanuye ngo kuba intumwa y'Imana yaramwemereye gufatamo nta n'uburenganzira afite no kubera yuko uyu mugabo byagaragara ko kurekura bigize gute bigoye so ubuyisilamu bwo bugena ko kubera ukuntu gutetesha umugore ubundi rega islamu ninjya kugusobanura ku mugore ntago wabyumva ubundi ubuyisilamu ufata umugore nk'ururabyo niyo mpamvu n'umutungo we islamu ntibara ko umugabo agomba kuwubaza nuvuga ngo ubundi umutungo w'umugore ni umutungo yakwambaramo amabiju ya zahabu akambaramo imitako myiza akinezeza gusa ariko amafaranga y'umugabo ariko umugabo yaremewe aho niko tubyemera mu Buyisilamu yaremewe ko agomba kuvunikira urugo ubundi ni inshingano zireba ku buryo twebwe muri Islam iyo abana batize ubibazwa n'umugabo ntabwo ari umugore kandi umugore afite amafaranga nubwo yaba afite amafaranga ariko none hakazaho icyo bita rimwe na rimwe kureba urufu umuco waho abantu batuye nano ni Islam ntabwo yibagirwa umuco ni ingenzi cyane kuko hari abantu batuye mu bihugu nk'ibya za Amerika na hehe ugasanga umugabo arakora n'umugore arakora kandi bakaba baravuze bati hano ubuzima buragoye bisaba yuko buri wese agomba kuvunika reka tuzajye buri wese afata inshingano ngiye urugero nzajya nkora rent ngire nishyure wenda n'amazi hanyuma wewe wishyura ibindi bisigaye urugero ntabwo ariko si igihe babyumvikanye ariko ikosa ribera hehe ni igihe mu gihe umugore hari ibyo adakemuye nubwo mwarabyumvikanye utangira kubimuryoza nk'ari inshingano ze cyane nuvuga ngo mu byumvikana ariko usiganane ka kandi mureye kitwa ngo inshingano nkuru ziri ku mutwe nk'umugabo kuruta umugore nuvuga ngo ubuyisilamu baraka umugore ni umuntu ugomba koroherezwa agafashwa mu bijyanye n'inshingano z'urugo akitabwaho ntavunike mu gihe wowe uhari kugeza ubu intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam urabona ibirahuri intumwa y'Imana niko yagerageje abagore ibavuga rifam bil qawarir iravuga ngo nimutware neza ibirahuri yabise ibirahuri ikirahuri cy'amazi iyo gifashe uritonda kugira ngo kitameneka ni nako yavuze ati nyamuneka mubitware neza mwirinde yuko bimeneka no muri hadithi intumwa y'Imana ngo istawsu bin nisa'i khayra mubakorere ibyiza mubiteho mubahekeya aya magambo yavuze buri minsi 42 ngo apfa bivuze ngo biri mu magambo ya nyuma yavuze asezera ubuzima yabisubiyemo kandi istawsu mubagirire neza mubakorere ibyiza bisobanuye ngo twebwe iyo bigeze mu shura ya islam ni namavari ibintu nigeze kuvuga hano cyangwa hano simbigaruye nta kibazo ubuyisilamu bwo bubara yuko umugabo agomba kwita ku mugore akamworohereza akamufasha muri byose niyo mpamvu iriya sisitemu ujya wumva mu bihugu by'abazungu wanasanze iyo nabonye ubikoramo ibiganiro aho usanga urugero umugabo uyu munsi niyo wogeje ibyombo ari no gutegura ejo ni umugore ugomba kubyoza ejo ni umugore biriya rega ahubwo n'iby'isilamu dusaba twebwe ubundi biriya n'iby'isilamu dusaba hari igihe umuntu abyigisha abantu kubera gusobanukirwa disi buke bakagira ngo ni ubundi ntabwo umugore aba yaraje kuba umucakara w'umugabo ntaho biri ubundi mubona no mu buyisilamu ni amakosa umugore ntabwo ari umucakara umugore ntabwo ari umucakara ntabwo bino tuba tubyisha ngo tugumure abagore bareke kugira icyo bakora mu ngo no ariko ntabwo niba urugero rusanze umugore ngo ntiyakoropye inzu ntiyogeje ibyombo ntiyameshe ntabwo ugomba kubifata nk'aho noneho bigiye guhinduka nk'aho abikora nk'aho ari akazi ategetswe gukora ntabwo ari akazi ategetswe gukora nkuko nawe umugabo we nawe utabikoze nta cyaha mu Buyisilamu ubona ubwo umuti ni uwuhe umuti ni uko nubwo mwazana umukozi nta kidini izababaza umuzane kuba wamushakira umukozi umufasha ntabwo ari ikosa no kuba nawe ubwawe wamufasha ntabwo ari ikosa nk'ubu ngiye reka nkuzane kuri hadithi gato ya sana hadithi intumwa y'Imana yavuga ngo kana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yakunu fi mihnati ahli intumwa y'Imana muhammadin sallallahu alayhi wasallam rimwe na rimwe ngo yajyaga afasha tumwe mu tuzi two mu rugo akatwikorera wajya gusanga rimwe na rimwe akora icyo bita gukuka mu kinyarwanda niko byita rimwe na rimwe akaba yakwihanagurira imwe inkweto rimwe na rimwe akaba yakwimesera umwenda iyo ni intumwa yabikoraga kandi turayubaha n'umuyisilamu wese aho ari ku isi yubaha intumwa y'Imana kuruta uko yubaha undi muntu uwo ari we wese hanyuma se niba wowe uri umugabo wubaha intumwa kuko ibi yabikoraga wowe uri iki ku buryo utabikora ntabwo ari bibi rero niyo mpamvu njyewe uko niko mbyemera ni nako nzarinda mpfa mbyemera yego nuko umugore ntabwo ari umucakara okay
Reka dushimire Sheikh Ashraf Ndayisenga afite chaine ye amaze iminsi atambutse ibiganiro kandi mu minsi yashize wakoraga ibiganiro byiza sinzi uko byakugendekeye turaza kubashyiriraho link ya chaine ye kugira ngo mujye mukurikira inyigisho ze buri wa gatanu iyo bavuye mu musigiti hari ukuntu ashyiraho gutya cyigisho sinzi ukuntu nabyita mu khutba khutba donc ni nk'inyigisho runaka ku ngingo nyina bayigisha mu musigiti baba mutumiyemo cyangwa bafitemo inshingano hanyuma nibindi biganiro bisanzwe bitambuka kuri chaine ye munsi ku munsi muzajya mumurebaho chaine ndagushimiye cyane umwanya wawe ni uw'agaciro hari abantu benshi baba bize baba bamenye ibintu byinshi ku byo bibaza cyangwa se kuri Islam muri rusange ntabwo twari dushingiye ku idini dushingiye ku bantu bose dushingiye ku mana imwe ari nayo nawe wemera chaine wakoze cyane nyagasana kugirire neza imigisha myinshi kuri wowe ndagushimiye cyane nawe sebe amen.